Muraho neza. Nitwa Umukiza Norette. Muri filime y'uruhererekane ejo sikera nyina nitwa Neza. Neza ni umukobwa utarakuriye mu buzima bwiza, ariko ni umukobwa ufite imbaraga kandi ukora cyane kugira ngo ubuzima yakuriyemo arebe ko bwahinduka. Nakinnye scene nyinshi ariko yanshimishije ni igihe nakoraga mu kabari. Bose akifuza kumfatira nakoresheje imbaraga afite kugira ngo arebe ko twaryamana nkamuhakanira. Nshingiye kuri Role nkina, ndagira urubyiruko inama yo gukora cyane. Gukora cyane ntibacike intege mu byo bakora, kuko uyu munsi niyo byakwanga ejo n'ejo bundi wabigeraho kandi wagera ku nzozi ufite. Ndabashishikariza kureba ejo si kera, mukurikirana n'inyigisho zirimo kuko zizabubaka mu buzima bwa buri munsi. Murakoze.